uratangira uduha akapela. Nubona ko mbyibagiwe Yesu uzanyibutse wa muvu w'amaraso wamenye ku bwanjye. Yes. Uratangiye tubwira amazina n'inde turi kumwe munsi. Nitwa Mutabazi Christian. Benshi bakuzi kuri Taji. Nywanje kuri Taji cyangwa Chris. Uratangiye tubwira akazina Taji kavuye he? Akazina Taji katurutse ko urumva ni Mutabazi, none umwana muto wo mu rugo bitaga gisubizo ntashobora kurivuga neza, none akazavuga ngo Taji, urumva akagenda afata inyuguti zimwe na zimwe akavuga Taji. So naho ngaho n'abantu benshi ngo no mu rugo akenshi n'abantu bakuru niryo banyita. Iyi nyogosho wiyogoshesheje byagutwaye nk'amafaranga angahe? Igihumbi. Yes, hanyuma ndageze tuze kuganiraho gatoya cyane. Rumwe mu baririmbyi ba Holy Interest Ministries, umazemo igihe kitari gitoya, ndagiye kutubwira waba ufite inzozi zo kuzakora nka carrière solo. Ya, urakoze kuri icyo kibazo cyiza. Inzozi ndazifite zo kuzakora carrière solo, ariko sindabishyira mu bikorwa, ariko ibyo yerekwa ndarigira kuko n'Imana yarayivuze ko nzabikora. So nibikora uzahita ubibona ko nabikoze, ariko hamwe n'Imana bizabikora. Hanyuma ndageze kutubwira noneho mu gihe umaze muri Holy Interest, niki wigiyemo, niki wungukiyemo, ni irihe somo rikomeye waba warakuyemo? Urakoze, umbaje ikibazo cyiza. Holy Interest ni ministeri yanyaguye mu buryo bw'umwuka. Ubungubu uno munsi nanjye nshobora kuririmba, nshobora gusenga nkavuga mu ndimi. Nakuyemo ibintu byiza cyane muri Holy Interest. Yes, hanyuma tuze kugaruka kuri wowe by'umwihariko. Ubuzima busanzwe nyuma y'umuziki muri Holy Interest, ukora akahe kazi? Akazi nkora nta kandi, n'akazi ko kuririmba gusa. Ubwo bivuze gukora n'ahandi hantu hatandukanye? Yeah, mu churches ntago nkora secular, kuba navuka ntago ndaririmba indirimbo zitari za gospel, ariko nkora gospel kugeza n'ubu ngubu ahantu henshi mu macace. Wapi ntago nayiririmba. Kubera iki? Kubera ko ndirimba gospel, ndirimba inzira y'umusaraba gusa. Niki kigutera kuririmba gospel? Ukeneye amafaranga, uracyari mutoya, wavuze uti nshobora kujya kuririmba hariya nkabona amafaranga, ariko why wahisemo kuguma muri gospel? Gospel icya mbere ni biterwa n'aho umuntu yakuriye. Nakuze nsanga mu rugo rwa Kristo, papa ni pasiteri. Kuvuga ngubwo nkurange nkurira mu muryango wa Kristo, kugeza n'ubu ngubu mba numva naririmba gospel gusa, nta yindi njyana nashira mu kanwa kanjye ndirimba. Yes, reka nkubwire ngo komeze gukanda aho hasi kuri subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubana cyane. Ni kuri YouTube channel yanjye, ni Byishimo Espoir. Hanyuma turi kuganira na Chris, ni umusore ukiri mutoya aririmbira Imana cyangwa se akora indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Turi kugenda tuganira nawe, ndagize kutubwira noneho ubona ari ikihe cyiza cy'umusore kuba muri gospel bitandukanye n'ubundi buzima bwo hanze. Okay, uyu uba muri gospel wirinda ibindi bishuko byo hanze. Urugero, hano hanze hari urubyiruko rwinshi rukinywa inzoga, imogi, amatabi, ariko uri muri gospel uba ufite ijambo ugenderaho, ukumva ko nunywa ibyo bintu cyangwa nukora ibindi byaha, ubusambanyi, ibintu bibi nyine nk'ibyo ngibyo, ariko twebwe muri gospel uba ufite limit, uravuga ati ninkore ibi ngibi sinzabona ijuru. So niyo limit. Niyo limit. Kandi twese duharanira ku n'abasinzi bavuga ute baharanira kuzajya mu ijuru. So njye mparanira kujya mu ijuru nta nibyo ngibyo. Ni ikihe kintu waba warakoze, ni irihe kosa waba warakoze n'uyu munsi ubyibutse ukiri muto uvuga uti ewa ni ikosa ndikora byarambabaje, kandi iyo mbyibutse wenda ndiseka? Ikosa nakoze reka ndivuge, nubwo hari igihe njye ndyibuka nkumva hamwe ngaseka, ahandi nkababara, ahandi nkumva simbizi, sinzi ukuntu bimeze. Ni igihe urabona iyo tugeze muri ya myaka y'abadorisa, akumva ko nta muntu wagutuka, akumva ko nta muntu wagukubita, hari igihe nakoze amakosa, papa noneho afata inkoni agiye kunkubita, yinkubise gutya mpita nyimushukuza, yenda nko kwikubita hasi. Kuvuga ngubwo icyo kintu nagiye nkibuka nkababara, hanyuma mwaseka, ariko akenshi kirambabaza. Hanyuma tugana ku musozo, ni ubuhe butumwa waha abajene bakiri batoya bataririmbira Imana, baririmbira isi, cyangwa se bavuga bati ibi ngibi ntabwo twabikora, nta kamaro bidufite? Urakoze.
ubutumwa naha urubyiruko ruri hanze rutazi gospel nabwira ko muri gospel ariho hari amahoro ariho hari inzira y'ukuri n'ubugingo kuko Bible iravuga ngo Yesu niwe nzira y'ukuri n'ubugingo so udakorera Yesu nge simbize sinze nimba Imana akurira munsi zatanga imbabazi ariko ubutumwa nabwira urubyiruko ruri hanze nuko baza tugafatikanya tukaramya Imana twese hamwe tugendera ku mategeko ya ijambo ry'Imana asante sana.